turi miliyoni 11 na magana 4 kuzamuka bakomeze kukuza kusinya biyandikisha muri runda n'abanyarwanda bava muri diaspora mu bubanyi n'amahanga ndarimo kuza kwiyandikisha birumvikana bakituriza hanyuma bategereza igisubizo cya nyuma nyuma bagiye kubyina Toto Victory niko kubyina ibyishimo by'akataraboneka bizabaho mu mateka yabayo n'ayari nazabaho. Turabasuje bakunzi ba Vision TV duhaye ikaze iby'agaciro kuba turi kumwe nawe. Ndagushimiye wakoze subscribe n'abatarayikora kora subscribe ukore na share ibiganiro byiza dushyira kuri Vision TV kugira ngo usangize abandi ibyo dukora. Urumva ibyo byose rero abo bakabaye wenda aribo bateza imbere ubuhinzi bworozi babampakiye mu magereza bitgatuma none tugira ingaruka z'abaryi benshi ku isi ariko abakora ari bake ubwo naho ngaho Imana irihangana ikora umuti ibyo barya bivahe koko. Urumva rero abantu baradufiringa bakatwiyumvamo bakabona ari twe twakora umuti kandi twakwisuzumira imbere n'inyuma tukabona ari twe duhetse ibikapu by'ibisubizo by'umuti w'ibibazo byugarije u Rwanda, East Africa na Afrika n'isi yose. Imodoka nari bukoresha mu kwiyamamaza nizo zabafasha kubakura iyo basesekara mu gihugu. Urumva imipaka izahita ifungurwa ako kanya, ibintu bizatangira kubominga biba uburyohe bw'ibihekane. Ako niko karusho ndusha basigaye bose. Nifuza u Rwanda turugire umurwa mukuru wa Afurika, hanyuma Afurika nayo tugire umurwa mukuru w'isi, tukore umuti duhindure ibigoye abantu. Tushingiye hano iwacu Rwanda hanyuma tubihinduremo ibisubizo dukora umuti hanyuma ibibazo byabayeho mu binyejana byatambutse tubikorera umuti muri iki kinyejana cya 2021. Ubundi watubwiye ishyaka ryawe Ruda bisobanura iki mu magambo arambuye? Murakoze cyane. Ni inyuguti eshanu nk'iziri nk'intoki eshanu z'akaboko ka perezida wa Ruda k'iburyo cyangwa ibumoso nabyo bifite icyo bisobanura. Ni Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 good men causes. Ni ishyaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda, 2000 kuri Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi. Ni muri urwo rwego rero aho twifuza u Rwanda turugire umurwa ukomeye cyane, tuahari imipaka hose tuyikuremo, noneho tuhubake imijyi ikomeye cyane, noneho Abanyafurika bajye batura aho bashaka. Hehe n'intambara za civil wars zabaga mu bihugu na panic wars n'intambara mpuzamahanga zahuruzaga ibihugu bakajya irunaka kurwana. Ibyo byose tuzanye ishyaka ry'amahoro mpuzamiryango ku rwego rw'u Rwanda, East Africa na Afurika n'isi yose. Dusigasira amahoro ku rwego mpuzamahanga mpuzamakungu. Uyu niwe muyobozi w'ikirenga w'akataraboneka isi yungutse muri iki kinyejana. Perezida nyaperezida ugira n'ikimuranga birumvikana iki kimuranga nta wundi ukigira ku rwego rw'isi. Muzitonde, mwitonde, murebe neza, munashishoza. Nimuzambonera yundi ubigira muzambwire hari impamvu nyamukuru yabiteye. Kubera iki? Nta n'umwe ufite icyangombwa kimuranga kandi ari umuyobozi, nuko ari abategetsi atari abayobozi. N'abategetsi si abayobozi, bategeka ibidashoboka. Tukaba tugusanganye rero na first lady wawe cyangwa se umadamu wawe first lady w'akataraboneka ku rwego rw'u Rwanda, East Africa na Afurika n'isi yose. Nta mikino agira mu by'ukuri. Ukunda kuvuga cyane ko ushaka kuba perezida, hari ibyo ushaka guhindura, ubona ari iki urusha abandi baperezida? Ndakeka abaperezida bose bagiyeho urabazi, ni iki urusha abandi baperezida wumva ko cyaba kigutera gushaka kuyobora u Rwanda, cyangwa ni iki ubona kigutera kuba washaka kuba umuperezida w'iki gihugu cyacu? Birumvikana nazanye akaboko k'iburyo kagiye kuzamura abakene ku rwego rw'u Rwanda, East Africa na Afurika n'isi yose.
akibu moso kazamure abakire niyo mpamvu tuba dupepera abantu tubaha ibiganza by'amahoro maksamas kandi amahoro samahana kwe tuze nk'abanyamahoro banyapolitike bamahoro kandi abayobozi b'ikirenga bamahoro kandi bishimiwe na nyagasani kandi uzarebe no muri rubanda baratwishimiye kubera nyagasani yatwishimiye ntabwo twishimirwa ngo kubera twatekinitse ntabwo tutanga ruswa abantu baradufiringa bakatwiyumvamo bakabona ari twe twakora umuti kandi twakwisuzumira imbere n'inyuma tukabona ari twe duhetse ibikapu by'ibisubizo by'umuti w'ibibazo byugarije u Rwanda East Africa na Africa n'isi yose dukuremo imipaka tukureho imisoro ku butaka bw'abanyarwanda bahawe n'uwiteka ku buntu bataguze batanagurane kubera agatoki kamenyereye gukomba gahora gahiniye ejo batazava abanyapolitike bagasoresha n'imvura ngo nayo ni umutungo hanyuma bategereza igisubizo cya nyuma nyuma bagiye kubyina Toto Victory niko kubyina ibyishimo by'akataraboneka bizabaho mu mateka yabayo nayari nazabaho nibwo abantu bagiye kwishima mu buryo budasanzwe tuzayita Toto Victory twaranayitubuye ibyishimo rukumbi by'akataraboneka mpuzamahanga mpuzamakuru kuko n'amahanga yose azaza n'ibibuga mpuzamahanga by'ibihugu bihana imbibi n'u Rwanda amaze kubateguzaho indege zizororokera z'abashyitsi bazaturuka hafi na kure none ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cy'i Kanombe n'ibi byagoma hose na Bujumbura na Zaimba Kenya na Entebbe muri Uganda ubwo rumva aho hose hazaba indege zizahororokera none imodoka zibazanye ibyo byose mu nganda twamaze kubitegura imodoka nari bukoreshe mu kwiyamamaza nizo zabafasha kubakura iyo basesekara mu gihugu urumva imipaka izahita ifungurwa ako kanya ibintu bizatangira kubominga biba uburyohe bw'ibihekane ako niko karusho ndusha basigaye bose kandi nkaba naranditse n'igitabo cy'impamvu nziza nyinshi 200 ku rwego rw'u Rwanda nta wundi munyapolitike cyangwa umuyobozi cyangwa umutegetsi mubabayeho n'abariho n'abazabaho bigeze bandika igitabo cy'imiyoborere yayobora ikiremwa muntu ku isi mu murongo mwiza ubwo n'idarapo ry'abaruda ari umubumbe nk'isi yose n'ingofero ya perezida wa Ruda akunda kwambara yoruziga nk'ukwezi gukuze n'ikirangantego cy'abaruda nacyo ni umuzenguruko nk'ukwezi gukuze urumva ngenzanyo dusha ku isi muri iki kinyejana niyo mpamvu haruguru hariya nakubwiye ko nzaba uwa mbere nkaba uwa kabiri nkanikurikira umwanya ku rwego rwa gatatu urumva rero aho hose rero twahuraga n'abaturage batandukanye abo bose nibo twafatanyije tuvamo miliyoni 11,400,000 nk'uko nabisobanuye haruguru hariya n'abandi baracyaza b'imbere mu gihugu abana bamara gufata irangamuntu bose biyizira kwinjira muri Ruda niyo mpamvu tubita abaruda n'abaruda kazi n'uturuda duto tutarafata irangamuntu iyo tumaze gufata irangamuntu tuyizira muri Ruda kuko Ruda izabarengera ibihe byose ibasubiza ubutaka bwabo n'amazu kuko amazu n'ay'abana ababyeyi bo barabyina bavamo ejo batazaburayo kwishyura ibyo bintu bigatezwa cyamunara abantu bakasanga bari muri boridire nanone bagahindukira inzego zishinzwe umutekano zikabayora ngo ni inzererezi bakabajyana muri gereza babageza muri gereza nanone bakabagaburira ya misoro yaba abandi bake bashoboye gukora no gusora none ibyo bikadindiza ubukungu bw'igihugu n'ingengo y'imari kahatokomokera bagaburira izo mfungwa noneho n'ababarinda nabo bihemba imishahara ibyibushe nk'ihene zibyibushe n'inkwavu urumva n'ibisamaki binini urumva dendo zarahashiriye n'inkoko birumvikana abanyarwanda abanyarwandakazi birumvikana twahereye ku bari imbere mu gihugu abandi bose bamaze kubisuzuma neza n'abatari bafite ibibazo baravuga natwe niho ruzingiye bizadufata abo abasenyewe na divorce babahataga abo bose biyiziye muri Ruda abarengerewe ku masambu yabo bakabanyaga abakuweho amazu yabo bakabariganya bakubiswe mu nkiko bakabariganyiriza iyo kubera bari abahanga bo kuburana bagira n'uburyo bwo gufata ibimenyetso n'abagabo benshi b'abanyabinyoma ibintu nk'ibyo byose abantu barenganye none n'abandi batarenganye nabo bagenda babibona Ruda ari uburyo bakavuga katuze dukora umuti niyo mpamvu tuwita umuti mpuzamahanga mpuzamakuru
kimuza manga muza makoko. Se sajiko ubwashize uri kwiyamamaza wanavuze ko uzashakira akobwa bose badafite abagabo bagabo nakoze divorce ukagira uko baranja. Niwe wari kujya bajyana cyangwa wari ufite handi hantu uzagenda ubegeka. Nta birumvikane zo n'inshingano zari hagati y'abanyashaka Ruda na First Lady na Perezida wa Ruda na Vice Perezida wa mbere n'uwa kabiri, kuko uwa gatatu n'uwa kane zaturuka mu yandi mashaka. Naho abo bose bafite inshingano. Vice Perezida wa mbere muri Ruda ni uhagarariye intara y'Amajyepfo. Urumva yari ukwa kwanye intara y'Amajyepfo bose yamaze no kubashira ku murongo, abantu bazi inyungu zabaho ziherereye. N'abandi b'Iburasirazuba n'ab'Amajyaruguru n'ab'Amajyepfo bose bahagaze bu metarike bategereze ko tusesekara mu rukiko rw'ikirenga tukajya kurahira, hanyuma tukabashingira kuri konti ya Leta tufashe ku idarapo ry'igihugu, birumvikane ry'Abaruda hariya impunza miryango, hanyuma tuhuzehuza imiryango bamara n'imyaka icumi tukabaha impamya bumenyi n'ubushobozi mu kurwubaka, bakongera indi myaka icumi tukabongera indi mpamya bumenyi n'ubushobozi ya kaminuza y'ikirenga mu kurwubaka. Urumva imyaka makumyabiri twaba tububakiye, uwari umusore yaba abaye igikwerere, birumvika uwari igikwerere yaba abaye umusaza. Urumva nta muntu waba ucyongeye gusenya urugo. Navutse kubwi imbabazi n'impuhwe za Rurema Nyagasani yamuhereyemo uyu mwuka. Nubwo abandi bagerageje gushaka kunkuramo ariko byarabahenze, byarabagoye. Na n'ubu niyo mpamvu bose babizi ko ndi Perezida Nyaperezida, umusaza w'umunyapolitike mwiza w'amahoro w'akataraboneka w'agatangaza, naje guhindura ibigoye byose, hanyuma mbihindura ibigori tugaburira abashonje tutitaye kuba abashonjesheje. Nabo nibajya gusonza tuzabagaburire tubarute icyo batakoreye abantu. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Ikindi ubutumwa ngomba gukora ni uguhindura iyi si, kandi nkurikize umurindi wa demokarasi yihuse, nabyo bishingiye ku murindi w'Uwiteka. Iyakaremye niyo ikamena. Ntabwo ibi byose byatewe nuko ngo umuntu abishaka. Aho nazengurutse hose ku isi nagiye ndeba akarengane ikiremwamuntu gikorerwa. Aho kubaka amashuri menshi abanza n'ayisumbuye makuru na za kaminuza, bubatse amagereza menshi, gufunga amaboko y'abaturage ushingiye hano i Rwanda. Buri uko ufunga abaturage benshi uba ufunze umusaruro mwinshi, amaboko menshi y'abenegihugu bakaye bakora umusaruro mwinshi. Uyu wa musaruro bakihaza, bagahaza n'abandi abana bato n'abafite ubumuga butandukanye, birumvikana n'abazima n'abasirikare n'abarimu n'abaganga n'abandi bakozi batandukanye batazindukira mu mirima. Urumva ibyo byose rero abo bakabaye wenda aribo bateza imbere ubuhinzi bworozi babampakiye mu magereza, bitgatuma none tugira ingaruka z'abaryi benshi ku isi ariko abakora ari bake. Ubwo naho ngaho Imana irihangana ikora umuti. Ibyo barya biva he koko? Urumva rero mu by'ukuri buri munsi mu biganiro ukora cyangwa abona kubonye henshi ntago nagiye mpa kukora utari kumwe n'umudamu wawe. N'ubusanzwe igihugu cyubakwa n'imiryango, cyubakwa n'imiryango, ariko muri ino minsi urabona urubyiruko rwacu turaragaraye tumeze gutya. Hari n'uko ubwa ngo sinzashaka amaze impamvu ugasanga mwebwe ibanga mwakoresheje na madamu wawe kugira ngo umwe mukundana kuri uru rwego n'irihe. Urumva First Lady nawe urumva n'uwa kataraboneka n'uwa gatangaza ku rwego mpuzamahanga mpuzamakuru. Nicyo cyatuzanye, kuko inyoni nkuru itoze ntoya kuguruka n'intoya ikigana inkuru kuguruka. Niyo mpamvu umukuru w'umuryango mpabaye barafinda Sechubo Fred, umusaza ukuru w'umunyapolitiki mwiza wa mahoro, na First Lady akabahati, uyu ni umunyamabanga w'urugo, nuriya akaba ari umwana
uhagarariye abandi bana badukomoka. Perezida turagushimiye cyane. Yego murakoze cyane kandi banyarwanda bari imbere mu gihugu n'ababa mu mahanga mwese turabasuhuze. Reka na first lady wenda sinzi icyo wamubiki. Nawe turashoje umugabo wawe yamaze kutubwira byinshi muteganyiriza abanyarwanda. Nawe tugushimiye ku kiganiro cyiza waduhaye, reka nimba ari ikindi wabwira abanyarwanda. Ngewe icyo nabwira abanyarwanda cyane cyane nk'urubyiruko bajye bahora ku mavi basengere barashimise kikofedi perezida wa Ruda ko umunsi yarahiye akima ingoma. Nta muntu w'urubyiruko yaba ari uwizi yaba atarize, bose bazashakirwa imirimo. Abize bazabashakira akazi babahe imirimo bakore, kandi n'abatarize bazabaha ibishoro bajye gukora bacuruze. Urumva ko hazaba freedom, umuntu azajya yicururiza uko ashaka, ntawe umwirukaho, ntawe umufata ngo yacuruje agataro, ntawe umwirukankaho ngo yacuruje mu myenda ngo nicaguwa. Bazajya bakora gusa icyo tuzaca mu abaruda n'abarudakazi ku ngoma ya Barafinda keretse Igisuma nicyo tuzanga. N'abaruzi n'abicanyi gusa, kwica no kwiba nibyo tuzanga, ariko gukora buri muntu wese ajya kwakwanya niyuzuriza miliyoni 6 atangire ajye kwiripotinga bamwakire atangire asorere igihugu cye. Urumva ko umuntu wujuje miliyoni 6 niyo wamusoresheje ntabwo yahomba. Niyo mpamvu rero urubyiruko rwijeje yuko ingoma y'abaruda izaza ari uburyohe ku rubyiruko, nta mushomeri tuzongera gutunga, kandi n'abadamu nabo bazahabwa imirimo, kandi n'abapfakazi bubakirwa amazu, ndetse kandi abantu bose bahanye divorce n'abagabo babo icyo gihe tuzabahuza, kuko kenshi bishobora kuba ari n'ubukene byabiteraga bakabura ukuntu babigenza mu rugo, ugasanga bararyanye kuko hari ubukene abantu mu rugo ntabwo habaho ubwumvikane. Abo bose tuzabashyira hamwe tubahuze bashakane, kandi n'abakobwa bagumye bari mu rugo batarashaka, abo bose ndababwira bakangurira kugira ngo bakunde abaruda n'abarudakazi, kandi bashonje bahishyiwe. Abo bose tuzabashakira abagabo, tuzajya tubahuriza ahantu hamwe nk'umudugudu, tubashyire hamwe bashimane bakundane, ubundi abiyandikisha bashimanye tubakoresheje ubukwe amafaranga avuye muri leta, tubakoresheje ubukwe abanyarwanda babane, tubigishe umuco w'abanyarwanda, tubatoze ko umugabo n'umugore babana bagagira inyungu z'abana babo. Buri umuntu asenye umugore n'umugabo baba bahemukiye abo babyaye, tubigishe ko bagomba guhemukira abo bibarutse. Nuko rero abanyarwanda n'abanyarwandakazi, nta mugabo uzongera kubura umugore ngo abeho, nta mugore, nta n'umuhungu uzongera kubura umukobwa ngo ikibitera ko wumva ko watubwiye ngo muri iki gihe umuntu aravuga ngo ntabwo nzashaka. Iyo ugiye kenshi mu rubyiruko uramubaza ati se kuki udashaka, ati reka ntabwo nzashaka. Ariko ikibitera ni ukubera ko ubukene, barareba agasanga afite ubukene, yareba agasanga mu muryango w'iwabo ise nta masamba akigira n'akazi abamo wenda arakodesha, akareba rero akavuga ati sinzajya kurusha umukobwa w'abandi, akazi wariga no mu manegeka ati sinzajya kurusha umukobwa w'abandi. Ugasanga wa mukobwa nawe kuko nawe ageze igihe cyo gushaka arabura umugabo, ugasanga niyo mpamvu usanga n'abakobwa birirwa babyara hirya no hino, kuko babuze ubuyobozi bufite demokarasi, babuze ababavugira, babuze abavugizi. Muri make bo bishinga abari bo bishinga kwirira no kwinezeza, ariko ntabwo bibuka urubyiruko. Ahubwo ugasanga barirwa babapfana ngo urubyiruko ngo harangiritse, ngo urubyiruko ngo runywa amatabi, ngo runywa amayoga, ngo rujya mu biyobyabwenge, kandi ntibirenga bakirengagiza ikibyica giteri cyari cyo gitera, nibo babirengagije. Urumva uri umuyobozi ukamenya urubyiruko ukarufata, ukumva ibitekerezo byabo, ukumva icyo bagona, icyo gihe urabafata ukabagira neza. Urumva ukabaha, nimba ari abadafite igishoro ukabaha, nimba ari abadafite imirimo barize ukabaha, iyo ari abantu batize wenda ukamuha igishoro akajya gukora. Abanyarwanda ngiye naritegereje nsanga umunyarwanda ni umuntu wabuze ubwisanzure mu gukora. Iyo ugiye mu bihugu by'amahanga usanga umuntu ukwakwanya gukora cyane ari umunyarwanda,
keshi ahantu heshi nagiye mbona usanga abanyarwanda ari abakire ariko bagaruka mu gihugu cyacu kubera ko bavuza gukora ugasanga umuntu yagiye yasubira inyuma arakena urumva rero nsanga abantu babashinzwe abayobozi b'igihugu aribo babyica urumva ibyo miyoborere badatoza abantu gukora ahubwo ugasanga umuntu ushinzwe umutekano niba ufashe umuntu akamupakira ngo ninzererezi ngo nta ndangamuntu agira ngo ntacyo agira ugasanga ahubwo ugasanga gereza nizo za mbere urumva ahubwo ngo babashakire imirimo niyo mpamvu rero n'urubyiruko rwiheba rukajya mu biyobyabwenge ugasanga bagiye mu busambanyi kuko nta kintu bafite bakora ariko abo bantu bahaye bakaba bize mu mirimo ntabwo ubwo busambanyi n'ibyo byose wabibona ahubwo bakwakwanya bagakora bagashanga ugasanga nabo baravuze ngo rwose natwe turi urubyiruko dufite igihugu cyatubyaye ariko bariheba nyine bakajya mu bintu by'ibiyobyabwenge bakajya mu bugo nyine kuko ntawo ntibafite ababarebera kandi ntibafite n'ijambo nabo bakuru bajya kuvuga ati nimuceceke mwarananiranye urumva ariko twebwe abaruda rero tuzabareka tubahe ubwisanzure tubahe bavuge twumve urumva kumva ahantu umuntu areka ukavuga haba hari demokarasi ariko rero barajya kuvuga ati nimuceceke mwarananiranye ati ahubwo babatwaye mu binzererezi ugasanga bapakira amagereza ntago icyo gisubizo twebwe abaruda tuzanye murakoze rero isi yose rwose turayisuhuza kandi turayifuriza ko isi yazatera imbere ikabona ibyiza kandi ndakangurira isi kugira ngo ijye itoza urubyiruko umuco kandi ntibabime ijambo kandi ntibana bakangare bajye babegera bumve ibyo babona ibyo bashaka babibakorere kugira ngo abana bacu bataziheba ugasanga bapfuye nubwo n'imyaka itaragera murakoze Faster ari kuzabishyira inyuma nta kibazo aho nabishyira hose Faster Lady mu by'ukuri nyine uri kumwe na perezida wa Ruda ariko ajya kugira icyo gitekerezo cyo gushinga Ruda ndakeka yarabikubwiye Ruda yaje ite icyo gitekerezo cyabajemo gite Ruda rero umugabo wanjye buriya ni uw'akataraboneka Ruda yayishinze kera urumva abanyarwanda batazamwitiranya ngo wenda ngo ni ukurwanya ngo umuperezida uriho barafinda n'umuntu mu buto bwe yakuze abwira abantu ko azaba perezida kuko yakuze akunda ubuyobozi kuko mu buyobozi iwabo mu muryango habamo ubuyobozi urumva rero ntabwo washobora gukuramo umuntu ibiri mu mitsi no mu misokoro no mu maraso we namusanze n'ubundi yarabipanze kera urumva njye yabinshyikirijeho n'ubundi njye numvaga avuga ruda nibyo cyakariza biryanjye igihe kimwe nzabo muyobozi nzagira gute urumva rero we niwe wari panze niwe muzabaza neza iby'ishyaka rya ruda niwe kizigenza ukuntu yarishinze kuko nanjye namusanze nawe arimbwiye ubwo rero ariko rero gusa amaze kubimbwira aravuga yari umutica yigisha mbere akoresha kandidari abantu bakigira akabaha ubumenyi bakajya kwiga amashuri yose akaza kwiga kuri barafinda bakamenya ubwenge mbese abari mu mahanga mu Rwanda bamwe n'abajenerali n'abakoroneli n'abamilitari mbese abaturage bose binaha bose ni we wabahaye ubwenge urumva agirira neza kandi yigishirizaga ubuntu urumva ariko yaje kugira akarengane bamuhohotera kuri yaberetse ziriya nzira atangira kujya mu nzego z'ibanze mu midugudu mu kagari mu gihe ako aragenda ahurirayo n'abandi bafite ibibazo barira akareba umuntu aturutse wenda ikarongi aje ku mudugudu aramubwiye undi aramututse ati genda uzagaruke ikigenda iki kandi wana nibaze ryatike ko umuturage wenda nta matike ya buri munsi azahora abona yagaruka ati uzagaruke mbese yagiye kugeza arakora risake ahera mu mudugudu ageza no muri perezidansi asanga ya mikorere niyo ihari akaza ndi akavuga ati nawe yavuye hano ambwira ati ngiye ngiye gushaka igisubizo cya nyuma kuri perezida ni ugomba kunkiza bano bantu ageze asanga bamwe barariye ahubwo baraca n'impapuro abavuye mu mutara
abavuye mu kibungo abavuye bamwe bagashwanyuka bakari ari abagore cyangwa se abagabo akavuga ati subwo nta twari tuzi yuko tugiye uyu muntu mbese hano ariho butabazi bwacu bwanyu bamwe abagore bagashwanyuza ibipapuro bakavuga ati reka tugende twipfirire mu rugo nta kundi twarareze abantu baraturenga baraturenganya badutwaye umuntu akaza ngo ni umusirikare ukomeye akagutwara umutungo wawe w'umugabo ngo nuko umupfakazi akajya mu nzu yawe wajya no kurega akakugura urumva kukarengane yagiye abona niho rero yahise afata icyemezo aravuga ati rero nagiye mbona ahantu hose ibi bintu ntabwo nabyihanganira narize urumva ntabwo nabyihanganira reka nanjye mbe umunyapolitike ndenganura abantu bararushye ariko nyine yageze igihe nyine nawe ararengana baramufunga yabatangarije ukuntu yagiye kwa bagakinya ukuntu yagiye he hose ibyo bamukoreye mwagiye mubyumva ku nkoranyambaga ariko ikintu cyo abaruda n'abarudakazi twiyemeje ntabwo tuzakora nkabo umunsi twa mugabo yimye ingoma twebwe baruda twateguriye abaturage b'igihugu cy'u Rwanda kuzaca indakuzi cyene wabo umuntu wese w'umuyobozi uzahohotera umuturage azajya hanwa tutitaye ku mafaranga afite tutitaye ku cyubahiro azajya agomba kugira gute guhanwa wa muturage nawe urubanda rugufi akabona ko igihugu cyamubyaye kuko buriya rero byicwa no kudahana uhanye umuntu gutyo abandi bareberaho nimba kuri umudugudu cyangwa se w'akagari hohoteye umuntu umuhane nawe ntumuhane ngo umwice kandi twaje kureba dusanga gereza ntabwo ari nawe muti twebwe twateguye insimbura gifungo nagende akore imirimo y'igihugu iteza imbere igihugu ubundi saa sita yitahire mu rugo urumva intego y'abaruda aze mu rugo arere n'abana ba kuko yizere yakoze risake bamufunga utu twana twari twonyine nanjye twicwa n'inzara nta n'umuyobozi wantabaye ndetse njyewe bamushimuse mvuye rimwe mu bitaro i Masaka nabazwe bamushimutira hano haruguru ku busenta hano haruguru nta n'umuyobozi wigeze agira impuhwe ngo avuga ngo umudamu arafinda ari ku kiriri kandi yarabazwe reka tujye kumutabara umugabo we baramufunze ntawe nigeze mbona ahubwo baje gusa kuntera sinzi ibyo bambazaga ndababwira ngo ubwo nibwo butabazi mufite nk'abayobozi ubu se niko kumpemba kandi muzi ko umuturanyi wanyu muyobora bamushimuse ibyo nibyo bihembo bagira isoni baragenda urumva ariko twe baruda tuzabaruta nk'uko tubabwira twaje gukora risake guhera ku bami abami ibyo bakoze turabizi guhera za 5 n'9 abandi babasimbuye bagira igori kayibana anaba ababasimbuye ibyo bakora twebwe ntabwo ariko tuzakora tuzabaruta urumva nta moko azaba muri ruda nta ndakuzi zaba muri ruda nta kimenyane tuzakunda buri kiremwa muntu cy'Imana ituye muri kino gihugu bose bahabwa imirimo bose abadafite amazu ntabwo tuzarobanura buryo iyo bantuye ngo iyi midugudu niyaba hari agakosa abaruda tutazakora ntabwo tuzavuga ngo iyi midugudu niyaba nawe iyi midugudu niyaba nawe iyi midugudu niyaba abandi batavugwa bo ni abande si wowe ubayobora abaruda n'abarudakazi twebwe dufite intego yo kubakira buri muntu udafite inzu abasore batinya kurongora tuzabubakira amazu kuko imiryango yabo yagizwe abakene hanyuma bubakirwa amazu bashakirwa abagore u Rwanda rutera imbere abaturage b'u Rwanda bagwire noneho na Afurika na East Africa batwigireho umuco makuru yawe witwa nde witwa Akaruda ninde akubwiye ko witwa Akaruda witwa Akaruda gatoya urakoze